Umurenge Itumba Akagari ka Cyaro. Akazi kanjye nakora neza, nitaye kuba ari kumi nkwene. Mfite umuhate n'ubushobozi, mfite imbaraga ndetse n'umuhate. Reka mpore Rwanda muze dufatanye, turwambike amapeta kuri buri mutara. Dore rwarenze umupaka bigera n'imanga, hacyari imbuto reka ntere imbuto. Nahita ifoto mbifite mu ndoto. Rubyiruko muze dufatanye, twiyubakire urwatubyaye. Rwanda uri rwiza, Rwanda uri rwiza. Retiko waba uri muto cyangwa se uri mukuru, menya ko ubuzima atari imikino. Ibyiza byose biragoye kubibona, we kora kora birashoboka. Kora kandi utikoresheje, we kora kora birashoboka. Dufatanye kurwanya ibiyobyabwenge, twiyubake tubere abanyabwenge. Dufite impano ya tugabahanga cyane nigega mitekereze ya jenoside, twamagana ikibi ikibi. Duteze imbere ukuri ukuri, nyuma yabo bakoloniya. Ubwo zari paradizo imota. Urakoze cyane. Aha, twihuse inganzo yawe wayikuye gicyaguteye guhanga. Nuko nabikunze nakuze mbikunda, mbona babikunda bagenzi banjye, bituma nanjye mbikunda kandi abikunda cyane. Uramutse ubonye amahirwe ukagera kuri uru rwego, umuziki wakumara iki? Umuziki nafasha abari inyuma yanjye, yenda nkajya nka mu karere nkareba mukeneye imbere, nkareba abakiri hasi nkabazamura, nkabasha kwitunga. Ndori urakoze. Yego. Ukurikiye